Patriote. Patriote bashatse ijambo muri APR bararibura, bajya gushinga Patriote yabo. Sadati bamugira inama yo kujya gushinga ikipe. Oya, Barabonye ko atahirika perezida wa APR uriho. Sadati akubajije ati: "Kuki utari gukangurira ba Muvunyi kujya gushinga ikipe yabo?" Akaba Ikipe ni amaraso yabo, batwaye ibikombe. Sadati afite igikombe. Wese akubwira ati: "Nanjye Sadati afite igikombe." Bariya ni Rayon, bayibayemo mu bihe Bafite by'intsinzi, ibikombe. batwarana na Rayon. Na APR ibatumira, ibatumira nk'abamambure ba Rayon ba kera. Ushobora kuba mu ikipe. Twarabasetse, ariko twasanze na APR ibatumira nk'abamambure bakomeye mu mupira. Ushobora kuba mu ikipe ariko utabona intsinzi, ariko Ntabwo iyo uvuze Muvunyi égale Rayon, nuvuga Oya, Rwagaconde égale Rayon. Ni n'abanyamupira. Niba yahamagawe na afande akamubaza icyiciro cyawe n'ibiki byose, akamusubiza mu kinyabupfura. Solution Niba yanjye- Gacinya hari ibyo bakinnyi muri APR, abariyo babibonamo Gacinya. Solution- Ariko uwagurize, Wowe uwagiye gutira muri APR niwe azibonamo. Uravuga uti abo Rayon Solution ni yari DNA yayo. yabo mu maraso. Ni mu maraso Ni Rayon. yabo. Solution- Byanagaruye kubera ko babagaruye. Solution- Niba mu myaka 5 baragiye ku ruhande, nta musaruro n'umwe wagaragaye, bakaba bagarutse bagukubita ebana, bagukanga, ugenda uhunga uhunga, uvuga amagambo yandi usubira inyuma. Solution ihari, Mutangazaji. Basubiza usinga iya kipe. Mutangazaji. Wese mutangaza ntabwo ashobora gusubira inyuma agakusanya imbaraga akagaruka. Nta imbaraga nazijyana mu ikipe ye, Ejo, azayikubita. wumva ukuntu iby'imipira nibyo ngenda mbabwira mwese, ni ukuvuga ngo runaka nagende, undi nagende, ariko byo si byo bikemura ikibazo. Ubu Juvenal wakongera amubaza ibya Rayon Kiyovu Buri wese Sport, ashobora areba ibya guhimba. Dax. None cyagiye yazanye miliyoni 500. Wabonye se bataramwamagaye? Iyo abantu bamwe batamufata icyemezo ngo bamwamagane. None se Niyo mpamvu Berlusconi amaze gushinga iyo nibyo niyo agiye. mpamvu nanjye nakubwiye nti icyo leta yabafashije muri ibi ngibi, niyongere ibafashe badetekite umuntu uteza ikibazo. Ntabwo ari umutangazaji, si wowe udetekita umuntu uteza ikibazo, kuko hari abandi bashobora kubwira bati: "Ntabwo agiteza." Oya, niba ari Leta umusiporutife, nibafashe, abantu bose batangiye kubona ko ibintu yatangiye kujyana mu rwego ruri politike, kandi Uretse Leonidas abanza avuge Mutangazaji. N'ubundi ibyo bintu bya politike, none se n'ubwa mbere bije? Ntiyabizanye nyine? Nyine nagenda ashinga imigezi ibe muri Kuki politiki. se nyine yakomeje? Niyo mpamvu nanjye mubwira nti None se mutangaza uramugira inama yo kuva muri Rayon? Ngendagira Nahunge. Ngendagira Ashinga inama Roger. Mbese yatsinzwe? Ndagira inama Cyane. Roger. Kandi nabo bamushimye. Ariko se bamushima? Abo Wongere. muri special team. Umva. Special team, genda kuri wa rutonde ugeze ubona izina rye. Minisiteri. Mushagira hariya special Oya. Mbese we ntiyabaye perezida? Ariho kuri special team. Ari no mu babaye abaperezida. Batagiye mu nama yabo Ya special team. Kandi yaravuze ngo abantu bagiye mu nama imeze We ari muri nk'iy'abakuru, urashana ibyo special team. ngibyo. None Njyewe ikipe icyo mvuga- ikipe ye irabashima. Ikipe irabashima, icyo mvuga- yamwamaganye kure, icyo mvuga- imwereka ko ibyo yavugaga atari ukuri. Icyo mvuga Irangije kiri kuba. ibishyira kuri Twitter, Ariko se nawe arabisoma, arahunga. Ese mutangaza, Leonidas aracyari. Uyu munsi nibwo udetekise. Nabonye, oya, njye nasanze bari kumugera, kandi nkubwira abantu bose bagiye bivuga mu makipe Njyewe aho bashinga mpagaze. yabo. Kuko mutangazaji rega impamvu abikubwira, mutangazaji yaratarabona Oya, uruhande rw'ikipe, kandi ikipe None yagaragaza ko abo bantu Oya. ibashyigikiye. Uruhande rw'ikipe ntigaragaza ngo ihagaze aha cyangwa se aha ngaha, kuko ni bwa bumwe bw'abariyo. Irabashyigikiye. Wasanga ari bwa bumwe bw'abariyo nyine Ntabwo, reka, bashaka reka, gukomeza reka, kuzana. reka, reka. Ariko njyewe icyo Ufite amafaranga yawe, icyo nyihagaze uri inshuti yanjye, nzajya nkufasha. Nanjye icyo ndumva iyi nyihagaze- nama ya mutangazaji ataragasaza. Oya, iyi nama iraremye pe. Iyo nama ntabwo itomoye, kuko babona ko Erega muhagaze ku n'itorero, iyo munaniwe mu itorero ushinga iryawe. Babona ko muhagaze ku ruhande rumwe. Oya, n'itorero iyo munaniwe Inama runaka, nziza. ujya gushinga iryawe. Inama nziza, leta Na twanenze business, abantu iyo mushwanye ufata iryawe. RGB twanenze ko yakemuye ikibazo mu buryo butari bwo, cyangwa se mu buryo bwihutiraho buhutiyeho, ntibone ikibazo uko giteye, mu rwego rwo kurandura ibyo bibazo bikunda kuboneka muri Rayon Sports. None se Rwenda, Uretse ukeneye ko akomeza gutukwa kuri za social media yawe? Sinasoza. Gutukwa se, gutukwa byishimye? Ukeneye ko asebya izina rye? Ubundi se niba Yari amaze kugera igihe kure. batamututse? Yarizamukiye, izina ryaramuhaye. Urumva, Faustin, leta yakemuye ikibazo mu buryo buri temporaire ariko budatanga igisubizo kirambye. Nirebe muri aba bantu ninde uteza ikibazo. Njye simuzi, nongere mbisubiremo, sinzi niba ari Sadati cyangwa se bariya basaza. Ariko jya umenya gusoma n'ibimenyetso by'ikirere. Urumva? Niba Oya. leta yabirebye None se njye ndi ikareba umucamanza. uwitwa Roger, Umucamanza ikavuga muri iki iti: "Roger kiganiro- wagiye he?" Roger. Garuka mu Oya, Roger. ijambo. Oya, Uretse gato, yewe, uretse gato, ntabwo urumva nari mudasoza. nagasoza. Ntabwo nari nagasoza. Soza vuba vuba rero. Uroje we ni visi perezida, nsoze vuba vuba w'igihe wabyongoreye se ni gitoya. Njyewe uwitwa Roje we yagarutse nyine nka visi perezida. Noneho leta niza ikavuga iti: "Ariko wowe Sadate, ni urugero, wa mugani ko umaze kuba umutwaro w'abo bantu, wabaretse." Cyangwa se bakavuga bati: "Ese wowe Muvunyi, igihe wikururiye muri ibi bintu n'ibi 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 n'ibi, Oya, ibintu wabiretse?" Nta mureyo uvuga ko Muvunyi ari Oya, ni urugero nke kandi mvuga Ni ko leta Sadate izajya ubivuga wenyine. Oya, nawe ni wowe gashobora kuba ari wowe uvuga ko ari Undi Sadate wundi w'umutwaro. Hari abavuga ko Muvunyi nawe ari ikibazo. Abareyo Byihorere. barabyishimiye. Byihorere, ntiwamubona. N'ikipe yanyuzwe. Kuko njye hari n'uwambwiye ati Leonida, nibyo mutangazajya kubwira. Ubundi hari uwavuze ati: "Ngewe hagati y'uyu Muvunyi na Sadate," ati, "bose ndabamaganye." Niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti abo bantu Wowe babiri. Urumva position urimo, iyo ntabwo yubaka. Oya. Ngo turatugabane, niwanga bimeneke. Oya. Ibyo ntacyo byaba bimaze. Oya, ntabwo navuze ni ngo turatugabane cyangwa se Wavuze bimeneke. ngo bose bari, ngo niyo bose bagiye. Oya, ni uwabivuze. Wowe Niyo uzi mpamvu ko nabishyize hari igihe igitekerezo kiba ari icyawe. Oya, ni nk'ukuri ko umuntu wese icyo cya Sadate, wowe undi ninde wakivuze? Bagenda se? Njyewe mpagaze aha ngaha. Navuze nti Maritini aravuga ngo iki? Umucamanza mbese Maritini Si umureyo se? wagize mpamagara ushyigikiye Sadate nanjye se? Wowe ukeneye ko Amafaranga yose leta ihora muri Rayon Sport buri kanya. Oya, ni ibikemura, ibikemuye, kuko biragaragara ko itigeze bikemura. Yarabikemuye, kuko Yarabikemuye se? yamaze no kwemera ko abantu bazana n'inkunga zabo, kandi yari yarabwiye mujye ku ruhande. Mutangaza, uremeza ko intege za Sadati zashize? Zageze. Leta se yiporononse? Sadati. Mutangaza, intege za Sadati zashize? Ariko nawe tanga umwanya, umugani wa Mutangaza. Reka nawe Mukabyara. Nawe urakomeza. Ikibazo utajya kuvuga igitekerezo ugahita Abantu baravuga ngo turavuganiramo, umwe umwe tugende byoroha. Njyewe ndebye mu madarubindi yanjye, sibyo, hano nicaranye murayabona. Mutangazaji. Nta mutangazaji, nkamenya ibyabaye ava yuko urumva abagabo bicara mu nama. Ubu ku wa gatanu nibwo umugabo witwa Jean Fidel yujuje icyumweru asezeye, sibyo? Arangije gusezera munsi. Uyu munsi nibwo yujuje icyumweru, saa 11 z'umugoroba nibwo twabonye itangazo, urumva, mu masaha saa 9 gutyo. Jean Fidel amaze gusezera, icyumweru nibwo cyuzuye. Minisiteri ntabwo iravuga uruhande iriho, ariko nzi ko bahamagaye uwitwa Kayisire, amubwira ati perezida mu itangazo yanditse, nubwo ikete yose ntayizi, yanditse ababwira ati: "Ikipe mbaye nsezeye kubo twafatanyaga." Kayisire aramubwira ati: "Uracyari muri komite?" Kayisire aramanika. Baramubwira ati: "Ko bigaragara ko yamenyesheje mwebwe mwakoranye nawe?" Kayisire ati: "Reka mbaze minisitiri." Minisitiri aramubwira ati: "Ba witonze." Urumva, Kayisire aramubwira ati: "Ariko njye narasezeye, naranditse." Utarasezeye, oya nyine, utarasezeye ni Roje. Urumva, Roje nawe baramuhamagara. Roje aravuga ati: "Jye sinajya kuri Rayon Sport, nari nagiye ku ruhande, hari ibyo nemeranyaga na Jean Fidel byo kuzana Sadati." Urumva? Ntabwo ari bwarasa, niko yabivuze. Kandi mbikubwira. Urarimbwira se? Nyine reka nivugire ibyana bankubwira. Nawe uraduha indi version yawe. Baramubwira Ahubwo Mutangaza agira kutubwira ibintu numva byimbitse. Remerezaho. Nyine njyewe nyine kubikubwira, bamubwiye ngo tutamenye. Icyo mutamenye. Ariko nimero ya Roger, reka tumuhamagara tubwire ko adashyigikiye Sadate. Nyine muhamagare. Ko hari ibyo atemeranya na Muhamagare. Sadate. Zana ku Oya, telefone. ubundi bantu Yema nimero nijye uhamagara. Tujye duca impaka. Nyine nijye uhamagara, cyangwa ejo kuwa gatandatu nzashaka nimero niba utayifite. Reka tuzamuhamagare ejo. Kuko we akubwira Kuko sintekereza ko Roger mu byo yapfuye na Jean Fidel. atahirahira ku mugaragaro. Nyine buretse gato. Reka Mutangaza ajya abanza tubwire muri iyo ngingo. Mu byo Roger yapfuye na Jean Fidel harimo kugendera ku mabwiriza, cyane cyane y'umuntu witwa Sadati wazanaga amafaranga, ariko akayakurikiza no gutegeka uko ikipe igomba kubaho, kandi bikagenda no mu ma fan club yiwe, kuko aba fan club menshi yari yarasize ari uzi abayobozi bayo uko bariho bamushyigikiye, urumva, kandi bo bagize inama y'ubutegetsi bwa Rayon Sport. Roger yagiye abona ibyo kwivangira, yavuga ngo tugiye kuzana umutoza w'umunyamahanga, umuntu akumva ngo yazanye Masudi. Urabizi ko aribyo nta muraro ya Roger ya mbere yo kugenda mu kuba yajya ku ruhande, kandi niwe wari ushinzwe ibyo ngibyo. Masudi yazanywe nande? Jean Fidel. Roger yari yazanye umutoza w'Umubirigi, urumva? Okay, yes. Baramushwaniraho, kandi amafaranga yari ameze hafi kimwe, urumva? Aravuga ati: "Uyu mutoza nzi ko nabaga muri komite ya Bagacinya, twari narwegeye hafi, yashwanaga buri munsi." Urumva? Roger yagumanye na bano bagabo kuko bari mu bantu. Ubwo Roger abonye uwo mutoza ataje, yacitse intege. Yacitse intege. Ibindi bajya mu nama agasanga ubuyobozi bufite ibindi Hariya Masudi nama yabo. Hariya Masudi yasimbuye nde? Masudi na n'ubu aracyaregwa. Masudi Aracyaregwa. yasimbuye wa mu Yasimbuye uyu nguyu nuza. Yasimbuye nde? Yasimbuye Uyu muri Gasogi, muri AS Kigali. Yasimbuye, niwe wasimbuye Bukasa se? Hajya niwe wasimbuye Bukasa. Yasimbuye Bukasa. Yasimbuye Oya. Bukasa. Yasimbuye Bukasa. Kaga, Batista yatoje imikino ntuza yari asigaje, hanyuma. Bukasa yari asigaje, bahita Bukasa yarangije saison ya yindi igeze iya bahita bashyiraho karindwi. Masudi. Ekipe ibe ya karindwi, Bukasa yarayishoboye. Ubwo rero Roger agaruka ate rero? Nibyo wari urimo. Roger rero Urimo uratubwira ibintu ndimo rwose ndababwira. bimeze neza. Ubwo minisiteri yavuga ati: "Nta muntu dufite ubu muri komite ugaragara. Niba Gahise avuze ko yeguye, ni wowe usigaye muri komite, wadufasha ikipe mu gihe itegurwa, ugategura amatora ukaba uri aha." Roger aravuga ati: "Kamanze mbitekereza, ariko jyewe numvaga naraseze." Roger aravuga ati: Njyewe ngiye kugisha inama abakuru muri Rayon Sport." Barabaza bande, arabavuga, aravuga ati: "Genda mujye inama." Araza ajya kureba Maître Freddy, urumva ahasangayo na Gacinya yamuhamagaye, baragenda baricara. Aravuga ati: "Ko bari mu kunsaba kuba nafasha Rayon Sport, haba nta mikoro, mubizi ibibazo bya Rayon Sport, murabona nabyivanamo gute mutamfashije?" Baravuga ati: "Se urashaka ubufasha bwacu?" Ati: "Nimumfasha ndagumamo kugira ngo ntegure amatora, ariko nimutamfasha nanjye ndajya ku ruhande, minisiteri ishaka abandi." Icyo gihe urabizi ko bari bahamagaye na Dr Norbert, bavuga ko ariwe bashobora guporopoza mu gihe Roger yaba byanze. Waba uri hafi aho ngaho. Waba ufashe ikipe by'agateganyo. Byarangiye rero Roger aganira n'abo bagabo, bavuga ati: "Natwe twagutiza imbaraga, kuko n'ubusanzwe twabibonaga ko intege zari ari nkeya." Roger abaza Fred ati: "Wamfasha tukavugana n'abo bantu bose?" Mbere y'uko guhamagara abanyamakuru bajya kugaragara mu nama, Roger yabanje kuhanyura ngo Wayarabanje kuhanyura mu nama yavuganye na bariya bagabo. Nta waroriye. Kandi mbikubwira Tangaza kandi reka. wowe ntabwo yagaragaye mu bantu. Uyu ni umunsi wo Ndabikubwira. Muri iriya nama, mutangaza, wibeshya, Roger nta wari uri muri iriya nama. Leonidas, ubaze. Nta muntu n'umwe w'umuyobozi muri Rayon Sport wahingutse muri iriya Nicyo nama. bita ibyahishwe. Kandi nkubwira ngo ibyahishwe, inama yo ku cyumweru, inama yo ku cyumweru. Ntawe bahakanye akanga kujyayo wo muri Rayon Sport, ntawe bahamagaye akanga kujyayo. Urazi ko ari umukozi. Ngwinde, ngwinde, ngwinde. Uvuge nyine. Roger nta wari uhari. Ndabwira ngo n'umwe wari uri muri iriya nama Roger, umuntu waje aramubwira ngo ntagaragare muri Mutangazaji media. avuze mbere. Umva, nta muntu waje aramubwira, ni Muvunyi waje arababwira ngo uvuze ngo ni mbere, ariko Roger nta wari uri muri iriya nama. Kandi Ibi mbikubwira. ni ibyahishwe. Ni ibyahishwe. Ni ibibeshyo bya mutangazaji. Mbikubesha. Ni ibintu ugiye gupapira. Kandi nkubwira ngo njyewe nasanze telefone yanjye yarantumiye muri iyo nama. Mutangaza, barampamagaye, sinagiye. Icya mbere byagaragaye ko iby'iriya nama utabizi. Burya ni mpamvu bikubwira. Kandi akubwira ko yagombaga kujyayo. Ku munsi wa Kandi nkubwira ngo kuwa kane tuganira no kuwa gatatu tuganira, Njyewe- nta kintu wigeze uvuga kiri muri iriya Wowe, nama, kuko ntacyo wari uzi. Nimugoroba Ese Leonidas, Keretse niba ari ibyo Leonidas, wowe wansize keretse muri niba ari ibyo televiziyo. bakubwiye. Nagusize mu Biri bareyo. aho ngaho. None wasize. Bahatari. None wasize. Nagusize mu Oya, bareyo. Bari barimo muri mu nama, ntabwo bari barimo. Bagiye kugu Umwe muri bo yarari. Bagiye kuguforomata. Foromata gute kandi nkubwira bona nibwo babintumye ngo bakubwira ibyo bo bishakiye, Leonidas, ariko bitari Leonidas, ibyabereye muri iriya Leonidas, reka nama. nkubaze, inama zabo za mbere za zamani mutangazaji cyumweru. ariyo yajyaga. Hari izo yabeshyaga ko zabaye zitigeze. Gute sinajyagamo? Muri cya gihe, muri ya kampani Hari ibyo ngo basaza atakubwira, basaza. hari ibyo atakubwiraga Ariko byose. se njye simbizi, sinari mpari, simbizi, sinari, twajyanye kwa Tadeyo. Kwa Tadeyo se ko twagiye mu bintu by'amasoko, twagiye wa n'inama, twagiye mu masoko. Ibyo bintu bya Twagiye mu masoko. Ni ibintu byo kubeshyabeshya, byo gupapira. Gupapira Ariko gute? nta muntu n'umwe Wowe wari uri muri iriya nama. Nkwereye ku cyumweru Roger ajya kubasaba uruhushya, sibyo, rwo kugira ngo bamwemere ko bazamufasha. Roger bahita bategura inama ku wa kabiri. Ku wa kabiri Roger hari abo yabonanye nabo, baravuga ati: "Ugendere, tujya kubwira imyanzuro y'inama yacu." Ariko iriya nama nyine ntiyari arimo. Kandi kugira ngo yarabanje ahakana, ugeze ubona amakuru. Utigendere, uti yari ari mu Kandi nama, kugira ngo utigendere. Mbere y'uko bahamagara abanyamakuru baze kubafotora, sibyo? Kandi nakubwiye ko nanjye bahamagaye, nkwereke missed call ko bahamagaye inshuro eshatu bambuze, nagiye muri siporo. Si ku wa kabiri dukora tize ntabwo Tangazaji yarayafite uyu munsi, afite Oya, amakuru. mutangazaji afite ibyo bamududuriyemo nijoro. Gute se? Baramufomata. Bavuze gute? Kuko ibyo yavugaga ejo n'ejo bundi, kandi inama atagiyemo. Ariko agendeye Yewe, icyo nabonaga Rayon Sport, nabonaga Rayon Sport Ubundi yanditse kuri Twitter. Nk'ubu Jari kambwiye ati Roger yari Ariko ahari. Jari akakubwira ko Roger yahakandagiye nawe akajya ku ruhande. Hitimana akavuga ati Karenzi ujya Roger n'umubaze. yari ahari. Karenzi ujya n'umubaze mu kiganiro cyangwa ushaka undi Ariko wowe batwandike, Faustin Mudukanye. Karenzi nawe avuga ko Roger ari abo yabonanye nabo. Okay. Oya. Muri iyo nama. Ese Leonidas, icyo wakana ni iki? Ikindi, Roger yanakubwira ati: "Nabonanye, reka nemere ko da yanabonanye nabo, ariko atari muri iyo nama." Ariko yanakubwira ati: "Naharavuye njya no kureba na Sadati." Ibya Sadati simbizi. Ibyo rero nabyo ntibyagutangaza. Nawe ubitubwire niba Niyo mpamvu ibyo ubifite. bintu Niba nawe byawe. ufite ibyo Ariko wabonanye na Sadati, erega utubwire. njyewe impamvu mbivuga ni uko ati iyo nama ntiyayigiyemo. Urambwira uti nijoro ngo yagusize mu bareyo. Ubwo nta bareyo nyine bakubwira ati: "Mutangazaji, twakumvise wenda mu gitondo uvuga ibi Njyewe n'ibi n'ibi, reka noneho uvuge ibi n'ibi Igihari n'ibi." cyumvikana, icyo mutangazaji utubwira ni uko ubuyobozi bwa Rayon buriho Roger Buri ari kumwe n'abo bahoze n'abahoze bari bari Oya, Aho ni ariko sawa cyane. ubuyobozi buriho bushyigikiye inzego zose nk'uko bigaragara mu itangazo bwashyize ahagaragara. Baravuga ko bashyigikiye buri muntu wese witeguye gutanga umusanzu muri Rayon. Inama yawe, mutangazaji, ukagira uti: Njyewe nkagira inama Sadati Sadati ave muri Rayon. Ave muri Rayon, ajye gushinga ikipe ye. Cyangwa aze muri APR. Ntaje amanike amaboko aze muri APR niba ayishaka, ashaka ibyishimo, cyangwa aze muri Gasogi, nayo iramuha umwanya. Areke kubabarira muri Rayon. Ariko se ko Juvenal wamushimiye ko yagiye gushinga ibye, kudashimira Sadati ko yagiye Erega gushinga? Juvenal Oya, ariko se bose si bamwe? Juvenal urwego rumwirukana Bose ni rwari bamwe. ruhari. Juvenal hari urwego rwari rufitiye ububasha bwo Kugira ngo se kumwirukana. Haji ko yaciyeho? Urumva? Haji ko yaciyeho? Bo bamukinnye umutwe. Ntubona iyo bataza gutekereza icyitwa kampani, agahinda gatana kijyamo, ngo agiye kukiyobora, na n'ubu bakibahagamo. Iyo aguma muri association, iyo hagumaho ikintu kimwe cya association akaba ari wari ukikiyobora, n'ubu yari kubahagama, yari kuba kibahagama. Okay.